Banyarwanda inshuti z'u Rwanda ndabasuhuje mwese kandi mbifurije umunsi mwiza wo kwibohora. Imyaka 27 irashize Abanyarwanda twihize hamwe tubohora igihugu cyacu. Kuva icyo gihe twiyemeje gukorera hamwe buri munsi kugira ngo twubake umuryango nyarwanda ndetse duhindure u Rwanda igihugu cyiza kuri buri wese. Mfasha uyu mwanya ngo mbe bashimire. Uyu munsi u Rwanda ntabwo ari igihugu ku ikarita gusa. Kuri twe bivuze igihugu buri wese yishimira kandi kimuteye ishema kinamukeneye. U Rwanda tubona ubu rusobanuye icyizere, rusobanura ko dufatanya buri wese akita kuri mugenzi we. Umudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi watashywe uyu munsi kimwe n'indi mishinga ijyanye no guteza imbere abaturage yakozwe n'ingabo z'igihugu ku bufatanye n'izindi nzego. Birerekana ugushyira hamwe nk'abanyarwanda kandi twabigize umuco. Ndashaka nabyo kubibashimira. Uyu mwaka ntitwashoboye kwizihiza isabukuru yo kwibohora uko bisanzwe. Ni nayo mpamvu tugomba gukomeza urugamba rwo kurwanya ubwiyongere bwa COVID muri iki gihe. Ubu ni ngombwa ndetse ni ngombwa cyane ugereranije n'ibihe byatambutse gukurikiza ingamba zishyirwaho na Minisiteri y'Ubuzima n'ibindi bigo hagamijwe gukumira ikwirakwizwa rya COVID no kurokora ubuzima bw'Abanyarwanda. Turashaka ko Umunyarwanda wese agira ubuzima bwiza kandi akisanzura, bityo akabyaza umusaruro amahirwe yose aboneka mu gihugu, haba mu burezi, mu gushaka akazi no kwihangira imirimo. Ibikorwa byacu byo guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda n'imibereho myiza bigomba gukomeza kandi bikihuta. Iterambere ntirigarukira mu gihugu. Tugomba kurenga imbibi z'igihugu. Turashaka gukomeza guteza imbere ubufatanye bushingiye ku bwubahane n'iterambere, yaba hamwe n'abaturanyi bacu mu karere ndetse no ku isi hose. Kurwanya no gutsinda COVID ni imwe mu nzira yo gukomeza ibikorwa byo kwibohora. Muri iyi minsi tugiye kubona izindi nkingo zidufasha kongera ubwirinzi bw'umubiri, duhereye ku barusha abandi ibyago byo kwandura COVID. Turifuza n'uko zigera ku Banyarwanda benshi uko bizagenda bishoboka. Ariko mu rwego rwo kwigira turakora ibishoboka byose ngo twubake ubushobozi bwo gukora inkingo n'indi miti mu Rwanda. Ibi bizagabanya guhora twiringiye imiti ituruka hanze y'igihugu itabonekera igihe cyangwa itangwa hagendewe ku zindi nyungu, ariko birasaba igihe kandi tugomba kwihangana. Hagati aho buri wese afite uruhare runini mu kuba maso no guhindura imikorere kugira ngo tubashe kugabanya ibyago byo kwandura virusi yandurira mu mwuka. Tugomba kumva akamaro ko kwirinda ubwacu no kurinda abandi kugira ngo igihugu cyacu kibashe gutsinda vuba iki cyorezo. Abanyarwanda dufite byinshi tugomba gukorera hamwe kandi dukwiriye kugira icyizere cy'ejo hazaza heza. Twizere ko tuzakomeza uru rugendo hamwe. Reka nongere mbashimire kandi mbifurize mwese ubuzima bwiza n'umunsi mwiza wo kwibohora.
Hano hari ibarwa uwo bitangaza makuru nyine byururiyeho iyo nkuru. Ibarwa bigaragara ko impamvu ngiye kwivugaho nuko ntiyeze mbo numva ko ibarwa atari yo. Uretse ko nanone umuntu ashobora kwibaza ngo se ubutumwa buri confidential nk'ubu ngubu bugera mu itangazamakuru gute, ibaruwa umukuru w'igihugu yandikiye mugenzi we igera mu bitangazamakuru gute. Ariko bavuga ko ntabwo sinzi niba bakurikiye neza ibitangazamakuru byabyanditse, bavuga yuko ibaruwa yagaragajwe n'ibiro by'presidenti y'u Burundi. None se ugiye mvuze ngo iki? Uri kwibaza ibyagera ibyo muri presidenti y'u Burundi ntabwo byaba confidential. Aya no si confidentiel irimo hano ni iyi. Urumva ntayo. Ibi ni ibintu bigenewe urubanda abantu bamenye. Ni rubanda byakari kuri Twitter. Abantu bamenye akari ku mutima. Niba abakuru b'ibihugu ibaruwa uko imeze uko. Urabona ari ubutumwa se bwanyuze kuri Twitter. Ubwo aba hano presidenti y'u Burundi ifite impamvu wenda yashatse ko abantu bamenya iby'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yandikiye mugenzi w'u Burundi. Bo reka mfe kwivugira ko ibaruwa yanditswe ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu 2021. Urumva ibaruwa yari ivuye kwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda nk'uko tubona antete y'ibaruwa nyine imeze. Urumva nyuma rero icyo ubona ibitangazamakuru byashingiyeho inkuru nuko hasi uburyo isozwa nyine kwa kuntu wari wose nyine asozwa ari official. Avuga ati I look forward to another occasion to meet you as you continue to work closely on strengthening the bilateral relations between our two countries. Ni iki ngiki bagende bavuga ko Perezida Kagame yifuza kuba yahura na mugenzi we Ndayishimiye kugira ngo bongere baganire bakomeze n'ubundi ubuvandimwe busanzwe buri hagati y'ibihugu by'u Rwanda ndetse n'u Burundi. Ibaruwa rero ikirimo cyangwa se icyo umuntu yavuga, hari impamvu nyinshi abarundi bashoboraga kuba batuma ijya ahagaragara ku mpamvu nyine zo kuzamura morale y'abaturage baho. Icyo nacyo ni ikintu tutabura no kuvuga kuko niba warakurikiye umuhango uko wagendaga ubwo Perezida Ndayishimiye yajyaga kwakira Minisitiri w'Intebe mu Rwanda, ubonaga hari ukuntu ari excited, ubonaga hari uburyo nyine ukuntu asa n'ufite amarangamutima menshi ndetse avuga ati abarundi mumenye ko no mu Rwanda umunywanyi yahageze yaje ari nk'igitangaza, bavuze ko ari igitangaza babonye. Bivuze rero ngo uko byagenda kose harimo ikintu genshobora kuvuga ngo umubano kuba utameze neza, kuba ibihugu bitagenderana bidakorana nk'uko byakabaye bikorana, ntikigaragaza ko biraje ishinga ibihugu byombi. Kuko nanone iyi baruwa isubiza nk'ishobora kuba yaranditswe n'ubundi, kuko iyi ni baruwa isubiza ubundi kiriho leta y'u Burundi yatumiye leta y'u Rwanda ati muzaze mwifatanye natwe dufite ibirori bikomeye mu mateka yacu. Aho perezida w'u Burundi yatumiye perezida mugenzi nyine noze perezida ntabahagarariye leta, perezida w'u Burundi gihe cyo ndimo mvuga nuko yatumiye perezida mugenzi we, ariko yatumiye leta y'u Rwanda muri rusange, kandi umukuru w'igihugu abahagarariye leta ni chef de leta. Erega ibyo bintu byo gukina n'amagambo rero sinzi yaba wari uzi ko rero burya ikitwa diplomasi niba wari ubizi gishingira ku gukina n'amagambo. Burya diplomasi naho ngaho ibera nziza cyangwa ibera mbi, diplomasi ni ukumenya gukina n'amagambo, wayakina nabi umubano ugahita uca akagozi kagacika. Ukuntu perezida w'u Burundi yatunguye ubanza arazi ko Burundi u Rwanda rutari bwitabire ubutumire, reka nkubwire ntabwo wambwira ngo yaratunguwe. Independence y'u Burundi yabaye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi. Ibaruwa yo mu Rwanda yanditswe ku itariki 28. Hanyuma rero impamvu nshaka kuvuga ko atatunguwe igihe nkurikije uko mbibona nuko hano hantu iyi paragraph ya kabiri ahantu bavuga ngo unfortunately I not be able to attend in person, however I will send a delegation led by our prime minister right honorable Edward Ngirente to represent me on this special occasion. Nese yaba yaratunguwe gute se kandi mwibarambwiye ati ntabwo nzaboneka ariko nzohereza delegation iyobowe na minisitiri w'intebe nyakubahwa Edward Ngirente uzampagararira. Aho ntabwo wambwira ngo yaratunguwe kandi mwibarambwiye n'umushyitsi uzaza. Impamvu mvuze we
kumutima we cyo cyabwo niyo bari ubimusubiza ashobora kuba yaratunguye ati ibintu bimeze neza ariko gutungurwa twe tuvuga turabishingira ku maranga mutima yagaragaje muri biriya birori hari ahantu ikibazo no si umuntu ari akavuga ati ni nk'igitangaza barundi babonye ku Burwanda rwohereje intumwe iruhagararira muri uyu muhango w'ibirori byacu by'agahebuzo yego hari ahantu erigana none ibyandi nakubwiye nyine diplomasi ishingira kukumenya uko kina namagambo erega adanyereka nkubwire buriya hari ibintu wenda akenshi nakubwiye ko diplomasi yari ukungu uko burya niba ruwa y'urundi uza kwicucukira tukabona nyakubangirene asubikiye urwanda ntabwo kuko mu ijambo rye yanahisemo kuvuga muri rurimi rw'igifaransa nabyo muri diplomasi ugiye kubyinjiramo kuko ubundi ikinyarwanda n'ikirundi ni indimi umuntu avuga ntiyabone ntidukenere udusemurira urumva ariko ntiyavuze mu rwo rurimi rw'ikirundi cyangwa se rw'ikinyarwanda yavuze mu gifaransa hariya naho ugiye gusesengura hari ubundi butumwa buri mu kuba atarakoresheje ikinyarwanda cyangwa se ikirundi kandi ari ururimi rwumvwa nawe baturage ndetse na ba Rwanda rwa giseseka kuko nubwo urundi wenda bavugana n'igifaransa ndetse cyiza by the way ariko ntabwo ntekereza ko na wa muturage w'i Burundi wa wundi wo kumutumba hasi yo ngiyo ashobora ko yumva igifaransa ibyo nabyo hari icyo bivuze muri none se kuki uratuma nkubaza kuki yakoresheje nawe uzabisesengura ikinyarwanda nawe uzabisesengura nkubwiye ko muri diplomasi ari ugukina ku magambo nawe uzabisesengura ariko gusa ntiyavuze ikinyarwanda ntiyavuze n'ikirundi hanyuma rero umukuru w'igihugu cy'u Burundi hari ijambo rikomeye yavuze ati hari igitabo Burundi n'u Rwanda twari tumaze imyaka twandika bagiye gusohora ubu turizera ko tugiye gutangira kugisomera hamwe hanyuma tugipfundikire dutangira igice kindi cy'icyo gitabo twafata ko ari gishyashya ubwo urumva icyo bivuze bivuze ngo bya bintu bapfaga bya bindi Burundi bushinja u Rwanda iby'u Rwanda rushinja Burundi ntekereza ko ari bibiri mu bikubiye muri icyo gitabo bicare babisomere hamwe ingingo ku yindi nibagira ibyo bumvikana igitabo bagipfundikire bongere bandika igishya hari ahantu icyabaye erega buriya n'abanyarwanda hari cyo mugomba kumenya ndetse n'abarundi banyakubahwa abakuru b'igihugu byacu bose ni ba general banyuze muri force muri ntabwo ari umuntu wese wa general sinzi niba ubwo abantu ba muri force general umuzu wariwe urumva hanyuma kandi ikindi none areba no kuva umwaka ushize kuko iyi ni anniversaire y'umwaka umwe ibaye general Ndayishimiye yategetse Burundi nureba kuva yagera no ku butegetsi nta magambo menshi twagiye twumva ashobora kuba yagaragaza ko hano hantu ashobora kubazamo confrontation na ba bantu entre guillemets bajyaga gukorongwa ku mupaka nyuma yabo ntawe twongiye kumva ayo magambo ariko nayashyize mu ntuza mutwugarizo n'utwuguruzo bivuze ngo ntabwo ari ayanjye ibi ngibi kandi ikindi buriya minisitiri w'intebe w'u Rwanda ajya mu Burundi wibuke ko abakuru b'ibihugu byombi hari disikuru bari bavuze nko ku ruhande rw'u Rwanda uribuka niba nibuka neza Perezida Kagame yari muri Kongere ya RPF avuga ko hari icyizere cy'uko rwose ibintu biri kugenda neza hagati y'u Rwanda n'u Burundi ndetse icyo gihe na mugenzi w'u Burundi ni nakora yahise avuga bivuze ngo nko muri media mu itangazamakuru twe tuzajya tubona ibi ariko hari ibindi biri gukinwa iriya bwibanga tutane negeze kukubwira ko muri diplomasi hari ibintu abantu benshi amakuru bari bafite ni kwagura kwa ba ministri w'ubanyi n'amahanga honorable Vincent Biruta ndetse na honorable Albert Shingiro baganira inshuro ebyiri ibyo bavuze nabyo mu itangazamakuru bazanaga minute ariko ntekereza ko bagayeditinze cyangwa se bemeranije ko hari ikintu runaka bagomba kuvuga muri imyaka itanu rero kuba nibura umuyobozi nimero gatanu mu gihugu yoherezwa mu birori bikomeye cyane akakirwa kuriya bivuze ngo hari intambwe nyinshi zatewe wenda igisigaye ari communication cyangwa se communique ishobora guhabwa abaturage cyane kuko nanone ntabwo ntekereza ko ministri w'intebe mu Rwanda yahagurutse hariya bari bicaye muri stade ngo ahaguruka ahita ataha uko byagenda kose yanyuze ahantu aganira na perezida
hari abandi ba perezida yego n'izindi ntumwa ariko buriya bakira perezida wa Central Africa ntabwo yera excitement nayo nigeze mbona bakira se ntumwa zo muri Tanzania ntabwo nigeze mbona bivuze ngo hari ibyo baganiriye n'ubundi niba nk'ubutumwa wenda umukuru w'igihugu mu Rwanda yarambwiye atari kumwumbwira iki ngiki uko byagenda kose yawe yagombaga guhabwa umwanya akagira icyo avuga noneho ugiye kureba ni jambo rye rya ministri w'intebe avuga ati u Rwanda twiteguye n'ubundi kubanira neza abarundi kubanira neza abaturanye uko byagenda kose ni message itari mi ejo yahoze yumva n'inkuru twakoze ahangaha n'abaturage abarundi abahanga bavuga atari ko twifuza ko umubano wongera kuba mwiza hanyuma ibihugu bikongera bikagenderana tukongera tugacuruzanya nta kwishushanya turi abanywanyi turi abavandimwe turi iki none se reka ngaruke kuri cya gitabo Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze aba ibihugu byombi bigomba kwicara bigasoma ingingo ku yindi hanyuma bigapfundira icyo gitabo bikandika igishya urabizi ko ubundi cyo Burundi n'u Rwanda bipfa ni ibintu bishingiye n'ubundi kuvuga ngo kimwe kirashinje ikindi ko gishaka guhungabanya ubusugire bw'ikindi icyo kintu ubundi bintu iyo abantu batangiye gushinjanya ibintu nk'ibyo bihugu byombi aba ari ikintu gikomeye cyane hari icyo Burundi buvuga buti hari abantu bashatse gukora kudeta bahungiye mu Rwanda abo bantu mu baduhe turabashaka ku bijyanye n'impunzi zo wabonye ko zatangiye gutahuka icyo ubwo cyavuyeho ubwo ikibazo cyangwa se impaka zisigaye kuvuga ngo abahoze mu butegetsi bw'u Burundi banashinjwa gushaka guhirika ubutegetsi bari mu Rwanda Rwanda rurabatanga icyo ni kimwe erega iriya ntabwo ari ishu reka nkubwire ishu ikomeye aho iriya ntabwo ari ishu aha ya ntabwo ari cyakora umukuru w'igihugu cy'u Rwanda mperuka ni ikinyamakuru Jeune Afrique bayimubaje iyo ngingo avuga ko hari ukuntu babiganiriye n'u Burundi ndetse na Loni ndetse u Rwanda ruvuga rutabana ariko nitubatanga akagira ikibabaho ntazagira icyo mutubaza iriya impamvu nkubwira ko iriya itagomba kuba ishu buriya hari ibintu bibanza gufata umwanya urumva General Evariste Ndayishimiye akimara kurahira gutegeka igihugu ntabwo bwari buke mu gitondo ashyira mu bikorwa ibintu byose hari nubwo wenda yari uwa hafi mu ishyaka riri ku butegetsi ariko buryo hari amakuru menshi ashobora kuba ataramenyaga cyangwa se akamenya amakuru mu buryo bubrifinze bukeya nk'umuntu wenda uhigerera hari kutabona nk'umuntu kuko urumva nk'umukuru w'igihugu ahabwa raporo zose ziperereza yayo iryo yishyiriyeho n'iryo abishyizeho izo raporo zose arazibona hariya rero adafite nk'umuntu utari ufite amakuru ntabwo bwari buke mu gitondo ngo vuge ngo arahita akora gutya hari amakuru menshi atari afite hari utubati atageragaho nk'umuntu utari umunyapolitiki wo ku rwego rwo hejuru akaba yaramenye aho kuri guherereye se ntabwo ari ukumenya ukuri akabanza akamenya ko igihugu gitegekwa akabanza akamenya ko ubano igihugu kibana n'ibindi uko diplomasi ikorwa urumva none se uri ku Rwanda yaba u Rwanda yaba na Evariste Ndayishimiye bose bavuze ko nta muhuza ukeneye hagati y'ibihugu arahira gutegeka igihugu bugacya ashyira mu ngiro ibintu byose yari utubati turimo amakuru ataramenya neza urumva nyuma y'umwaka rero buriya erega nubwo buriya tuba tuvanga ibihugu ntabwo bivuga rumwe ntibivugana neza hariya ahantu tuba tugomba kubivuga nyine dushyiramo n'akantu ka professionalism tukwitonda kubera ko ibihugu kutavugana neza ntabwo tuzi niba diplomasi iba yahagaze icyakora iyo myaka yose icyo abanyarwanda mukwiye kumenya ni uko nta ambasaderi wari ukibaho hagati y'ibihugu byombi iba yahagaze ariko wenda si igihe gihoraho cyane ko n'abahanga muri diplomasi bakubwira ko gushwana kw'ibihugu bibaho ariko ntiby'igihe kirekire ahubwo ubwo nigeze gukomoza ubwo ni ingingo imwe ikubiye muri cya gitabo umukuru w'igihugu cy'u Burundi yavugaga indi ngingo rero urabizi ko hari abantu bamaze iminsi bumvikana batera u Rwanda baturutse ku butaka bw'u Burundi bo biraza kugenda bite kuko nayo ni ingingo iri muri icyo gitabo igomba kugira ni ingingo iri muri kiriya gitabo ariko nanone nta hantu hamwe twigeze twumva ko abo bantu ari abarundi nubwo bavuga ikirundi bavuga ikinyarwanda hari n'abavuga ikirundi erega muri biriya bice bavuga aya mashyamba ngo y'ikibira hari amakuru agaragaza ko hakunze kuba harimo n'abantu bitwa Red Tabara
babandi bigeze gufatirwa inaha niyo ditabara aho nabantu n'abarundi bakorera muri Sud Kivu urumva ntekereza ko uko kubana neza kwanatuma banaziba n'icyo cyuho bagashyiraho fosi ihuriweho nubwo yabidahuriyeho ariko bakabavuga ngo ku mupaka wanyu tuzi ko nta mwanzu uzahaca no ku wanyu tuzi ko nta mwanzu uzahaca ibyo ni ibintu mbona bishoboka ubwo rero ngiye ntekereza ko ikigaragara cyo kuba u Rwanda bwa mbere mu myaka 5 rwaritabiriye ibirori biri ku rwego rwo hejuru nk'ibi ngibi ni ikigaragaza ko umubano ushobora kuba ugeze aheza mu byayi n'ibiganiro hanyuma ubwo hakarebwa ya diplomasi nyine ikinirwa nyuma y'amarido nayo byayo bikabanza bigatungana ubundi abaturage mu gitondo kabona sinzi ko azatangwa n'itangazo ibintu birikora ibintu birijyana y'amazi bari bagomeye iyo bayagumo bibona amazi ashotse gusa buri ikintu bishobora kugenda abakuru b'ibihugu bombi bashobora guhura bagatanga go ahead bati abaturage mwongere muhahirane mugenderane urebye naho ibintu biganerega muri hano hantu aho isigana mu iki gihe biragoye n'ubundi ko ibihugu bizavuga ngo ntabwo bizavugana ntibizagira gute nk'ejo bundi urabona ministri w'intebe yajyanye ubutumwa cyangwa se yabaye intumwa ariko rero mwibaruwa twabonye umukuru w'u Rwanda avuga ati ntange ntegereje ko hari igihe kizagera tugahura tukiganirira nibwira ko munsi banyakubahwa bafandi bombi bahuye wenda hari uburyo umwe cyangwa se ubundi hari ibintu bizigira imbere nubwo nibahura tutazumva wenda abantu banitse batwita inzu bagize gute hari ukuntu bazaganira nyine nk'abantu nk'abanyapolitiki bo ku rwego rwo hejuru mitwe y'ibihugu hanyuma wenda imbuto cyangwa se umusaruro tukazajya tubona nyuma ariko ikigaragara cyo nuko ibi ni ibimenyetso simusiga bigaragaza ko umubano umeze neza ubwo wenda ejo bundi ku itariki enye z'ukwezi kwa 7 u Rwanda narwo rufite umunsi nawo ukomeye kwizihiza ku nshuro ya 27 umunsi wo kwibohora ese u Burundi bwaratumiwe ese nabwo buzohereza delegasiyo ese wenda bashobora no kuganira bakavuga atari ko reka twongere tugire abashinzwe guserukira ibihugu ku mpande zombi ba ambasaderi bongeye bajyeho twongere tubone wenda ambasaderi wa Gitega na ambasaderi wa Kigali mu Gitega ibyo ni iyo ni intambwe iraho ngaho ariko nk'ejo wundi ku cyumweru tubonye nubwo wenda ntazi neza uko ibirori bizagenda wenda kubera n'ikibazo cya COVID-19 cyugarije u Rwanda mu iki gihe ntabwo nzi ko bizagenda ariko baramutse babayemo kubona intumwa iri ku rwego rwo hejuru ya Gitega igeze mu Rwanda nabwo hari ubutumwa bukomeye bya birimo bitanga cyangwa se na nyirubwite General Evariste yaba hari nta birante gafite yahuza ibiringaniye naho bwa kwizira haba harimo abantu barimo basatira rwose kugira mu rubuga rw'amahina kugira ngo igitego kigemo umwana wongeye ugire ibyo Daniel avuga byo kuvuga ngo u Rwanda ubundi bushinja u Rwanda kuba rucumbikiye abagerageje gukora gutembagaza ubutegetsi 2015 ngo ntibushaka kubatanga ntibushaka kugira gute biriya ni ibintu le chef de gouvernement bashobora kuganira rwose umwanya muto w'ikibazo bakagiha umurongo hanyuma umuturage wakundaga kurya imyembe akajya kwirira imyembe no wakundaga kuza kwinywera ikiyeri gikanye akajya aza rwose akinywera ikiyeri gikanye nta kibazo abantu bajyaga ku gahembe bagiye kwinywera bwa bwoko bw'inzoga ntari buvugire hano kubera impamvu z'umutekano wanjye bwite naho mukajya mujyeho ndetse zikaba zagira ibyo ni ibisanzwe kandi kindi burya tunava ku inkuru Dani nta nshuti yaraho muri diplomasi nta n'umwanzi uhoraho muri diplomasi ariko se uyu munsi bishobora ko mbona ibintu bigiye kujya mu buryo hagati y'u Rwanda n'u Burundi mbere y'ibyahariya mu majyaruguru erega mu majyaruguru ibyo mu majyaruguru byo byifitemo ukuntu bikaze ukurikije n'amateka ukanakurikiza n'iki ibyaho burya akenshi bikaze bitewe n'amateka ni ikibazo kiremerejwe n'amateka kuko urumva urebye naho wenda umubano w'u Rwanda n'u Burundi ugeze ukareba ntabwo nigeze numva hari umuhuza w'ibihugu byombi ndetse na ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga bahura nta wundi muntu wari bari hagati wenda ngo bataza gufatana mu mashati ntawe nigeze mbura abakuru b'ingabo bahura zangabo za JVM muri kano karere ka region de Grand Lac ntazo nigeze mbona baragiye barahura nk'abantu bataramu baraganira hariya hari uruho rero kubera na ya supremacia tujya twumva bashaka kwigiza hejuru usanga bigoye kandi ikindi buriya reka nkubwire Daniel kuba wandira ngakuru
Ntabwo bivuze ko buri gihe tuzajya duhura n'umwana. Ugomba kumenya ko nakuze nanjye nduwatse, mfite urugo, mfite uko nduhahira, mfite uko ndubungabunga, mfite uko ndurwanirira, mfite uko ndurinda. Utanyubaha icyo ngicyo nanjye ntabwo wapfa kuza kenkege mw'ubwo buryo. Akenshi ikibazo cyabo usanga ari aho gishingiye. Bari ahantu twarabafashije, bageze ku butegetsi, twagize gute, ariko n'abandi batari ko natwe. Nubwo wenda tutagiraga igihugu icyo gihe, ariko natwe twarabafashije turawuba. Aho rero urumva iyo harimo akenshi burya diplomasi ishingira ku kubahana. Kandi buriya niba hari ikintu Abanyarwanda bamaze kumenya, ikintu cyo kwihesha agaciro, ikintu cyo kwihagararaho, ntube insina ngufi, ubona ko umukuru w'igihugu w'u Rwanda ni ikintu kiri mu maraso kandi amaze gushyira mu maraso y'Abanyarwanda. Ntabwo Abanyarwanda wumva ari abantu bakimira kuba insina ngufi. Cyakora umunyarwanda nawe ati amaherezo y'inzira ni mu nzu, naho bizagiraho ibihugu byombi bibane neza nk'uko byahose. Mbo ntekereza ko ukurikije ko ibintu bimeze, keretse niyaramuka abaho wenda changement de pouvoir nk'uko nareba mu majyepfo byagenze. Uriya se ntekereza ko kubwa wa mukozi w'Imana iyi ntambwe yari kuzapfa igezweho byari bigoranye, kuko bari bamaze kugira ku rwego rwo kwirwa barimba tuzobamesa. Burya hariya hari haburaga gato ngo abantu barengeho ubwo na wa murongo utukura. Urumva rero hariya wenda ikibazo cyabo changement de pouvoir yawe cyangwa se guhinduka k'ubutegetsi birasa n'ibitanga umusaruro. Na hariya rero niba ariko bizagenda Josepa, si bwa buhuza bwa Perezida Tshisekedi na Perezida wa Angola Lorenzo byagenze bite? Covid niyo yabivanze cyangwa n'ubundi byari byafeirinze? Mbo Covid urutse ko nayo yaje nyine kubivanga. Ariko nanone buriya ibya hariya uhobonye ko na za propaganda mu bitangazamakuru zarahagaze kwa bwa bushotoranye n'iki n'iki. Ariko wasanga ari uburyo inyuma y'amarido nabo hari ukuntu diplomasi iri gukinwa ntawamenya. Oya uko byagenda kose irahari. Irahari nk'ejo bundi umuhuza mvuga ni Tshisekedi. Ejo kuba mu kwezi kumwe yarahuye na ba perezida bombi. Kandi bigaragara ko ibihugu bitarebana neza uko byagenda kose ku kantu. Nubwo wenda ari mushyashya ku butegetsi bw'igihugu, ariko burya Tshisekedi mujyanye na politiki, ni umunyapolitiki mukuru. Kandi burya iba ari no mu maraso muri famiye ya uhereye no kuri se n'abavandimwe n'iki cyane. Bivuze ngo nta kuntu yari buhure na Perezida Museveni ntagira icyo avuga, cyangwa se yahura na Perezida Kagame nabo ntagira icyo avuga. Uko byagenda kose abaturage icyo bagomba kumenya, iyo mutarahabwa go ahead muha mwitonze, iyo atarabaye ati mutambuke muha mwitonze cyane. Ubwo rero bya diplomasi y'u Rwanda ni ibyo ngibyo. Ibyo Burundi birasa n'ibiri ku murongo cyangwa se biri mu murongo muzima. Ibya Kongo byo ngira ngo ejo bundi wabonye ko nabyo twahoze tunabikomozaho mu minsi yashize. Ejo bundi wabonye ko habaye nk'uruzinduko ndetse rwahise rugira na resiporosita ku kanya. Tshisekedi araza mu Rwanda ndetse na mugenzi w'u Rwanda aramukurikira, baraganira, basinyana amasezerano y'ubufatanye. Ibihugu ku ruhande rwa Kongo n'u Rwanda aho ibintu ni amahoro. Iyo urebye ibintu biratanga umurongo muzima. Bivuze ngo ubwo abaturage ni uko baberekeje amaso y'ibintu bimeze neza. Kandi burya no mu muco nyarwanda niko byabaga bimeze. Ingo zitumvikana burya ikizabikubwira ntabwo abana batorerayo. Ubundi abaturage bagomba gukurikiza umurongo igihugu cyabahaye. Ngayo nguko rero tugeze kuri wa munsi w'ubwigenge.